Ibihe byiza kuri mwese mudukurikira hano kuri AFRIMEDIA TV. Kuri byishyuzo tugarukaho n'amakuru mashyashya abagenda agaragara mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Reka dushimire buri muntu wese wakoze subscribe kuri AFRIMEDIA TV. Nawe utarayikora, reka tugusabe kuyikora maze tujye tubana mu makuru agiye atandukanye. Reka duterere akajisho kuri Sitade Amahoro ubu ngubu iri kwagurwa. Ese ibikorwa byo kwagura bigeze he? Byose kuri iyi nkuru tugiye kugarukaho, ariko mbere y'uko tubigarukaho, reka tubahe ikaze. Mwaka utaha w'2024 mu Rwanda hazaba hari stade y'icyitegererezo izaba ibasha kwakira abantu 45,000, ari nayo nini izaba ibayeho mu Rwanda, kandi ikazaba yubatse mu buryo bugezweho. Ni stade Amahoro iri kubakwa, aho imirimo yabyo irimbanyije. Uyu mushinga wo kubaka bundi bushya stade Amahoro umwe mu mishinga migari ibikorwa remezo bya siporo bizamuwe mu Rwanda, dore ko iki gihugu kiri mu nzira yo kuzamura ubukerarugendo bushingiye kuri siporo. Kuvugurura uyu mushinga byatangiye tariki 31 Kanama umwaka 2022, ubu amezi 9 arashize hari gukorwa. Ibi bikorwa bigeze ahashimishije. Kompanyi iri kubaka iyi stade yitwa Sama Rwanda JV, ikaba ari ikigo gihuriweho n'ibirimo icyo muri Turkiya ndetse n'ibyo mu Rwanda nka Christo Ventures na Rio Contract, mu gihe ibikorwa byo kubaka bigenzurwa n'ikigo Agasabo 3D Design. Ikinyamakuru The New Times cyasuye ibikorwa byo kubaka iyi stade mu cyumweru gishize tariki 26 Gicurasi umwaka 2023, kivuga ko ubu hakora abakozi 2,500 barimo 16 b'igitsina gore ku ijana, ariko hakaba hitezwe ko bazagera kuri 30%, ubwo hazaba hari gukorwa imirimo ya nyuma. Iyi stade niyuzura izaba ifite umuzenguruko wa metero 800, ubu mu bujya hejuru bwayo buzaba ari metero 30, aho izaba ifite ibice bitatu byo hejuru bizafasha abaza bayirebamo kwirebera umupira neza. Umuzabikorwa w'uyu mushinga wo kubaka stade Amahoro injinia Haruna Nshimiyimana avuga ko uzatwara ari hagati ya miliyoni 163 na miliyoni 177 z'amadolari y'Amerika. Imyanya y'ibyicaro byo muri iyi stade izava ku 25 igere ku 45, kandi abayicayemo bazaba bisanzuye nk'uko biteganywa n'ibipimo bya FIFA. Ikibuga cy'iyi stade nacyo kigishwe hejuru ho metero 2 mu rwego rwo gufasha abazaba bayirimo kureba neza imikino. Nshimiyimana yagize ati "Twazamuye ikibuga ho metero 2 kandi tumanura tunegeza aho kwicara ikibuga ku mpamvu enye, kugira ngo abafana bazajye babasha kureba imikino hagendewe ku bipimo bya FIFA, kugabanya uburebure bwari hagati y'ikibuga n'imyanya ya mbere yo kwicaraho mu rwego rwo koroshya ko abafana bashobora gusohoka byihuse mu gihe bibaye ngombwa igihe cy'inkongi, nanone kandi no koroshya gushyikirana hagati y'abakinnyi n'abafana. Abakinnyi n'abafana bazaba bashobora kwishimana hagati yabo cyangwa bagaherezanya ibiganza mu gihe bishimira igitego cyangwa bishimira ibindi mu gihe umukino cyangwa mu gikorwa barimo bizaba byemewe.
yavuze kandi ko ibi byakozwe kugira ngo hongerwe umubare w'imyanya yo kwicaramo aho yageze ku 45 ivuye ku 25. Ikibuga cy'iyi stade cya kandi kizaba gifite metero 105 kuri 68 kandi gifite ibyatsi bivanze n'ibirimo ibisanzwe ndetse n'ibihangano. Aho ikibuga kiri hazaba hatwikuruye mu rwego rwo gufasha ko izuba rigera amarembo atatu y'iyi stade yarasanzweho azagumaho ariko yagurwe ndetse hashyirweho n'andi ya kane azaba ateganye no kuri BK Arena. Turabashimiye mwese mudukurikira. Iyi ni AFRIMEDIA TV Jasmi Comedy, udusangize igitekerezo cyawe. Wibuke no gukora subscribe nimba ari ubwa mbere waba ugeze kuri AFRIMEDIA TV. Turabashimiye cyane, mukomeze kugubwa neza. Get up.